Ntabwo waba usanzwe ukurikiranira hafi imyidagaduro ngo ubutazi umuhanzi wamamaye muri East Africa Diamond Platnumz ngo ubutazi ko we na se badacana waka. Yuko se wa Diamond Abdul Juma ari mu babyeyi bake babyaye ibyamamare ariko akaba atazi n'icupa rimwe umuhungu wamuguriye. Ndetse mu minsi ishize hagaragaye ifoto yikoreye umufuka agiye gutega imodoka rusange. Bitewe nuko yabyaye icyamamare ndetse kikamenyekana niko nawe nk'umubyeyi w'icyamamare itangazamakuru rimukurikiranira hafi. Kuko gukomeza gushaka amakuru y'ibyamamare wavuga ko se wa Diamond ari mu batishoboye nakabuza ni yaba habanye n'ukuri cyane ko bikunze kugaragara mu itangazamakuru. Tugiye kwibanda cyane ku by'imibereho ya se wa Diamond, ahubwo tugiye kwibanda ku muho yagiriwe n'abafana ba Diamond bagasaba Diamond kuba yamugirira impuhwe nk'umubyeyi we. Abakoresha imbuga nkoranyambaga bitwa netizen bivuze abantu bituriye ku mbuga nkoranyambaga basabye Diamond kumugirira impuhwe atazapfana agahinda ko kuba yaramwirengagije. Nk'umubyeyi nyine w'icyamamare itangazamakuru rimukurikiranira hafi akakoze kose bakagafatira hafi. Noneho byageza aho acaracara andi mashusho ya se wa Diamond asobanura ko igihe azapfira atazifuza ko umuhungu we yazaza kumushyingura. Ati bizaba byiza n'inshyingurwa nahagere. Abenshi rero bahise babigereranya ngo muvumo uwo mubyeyi ashaka gusigira umuhungu we. Se yongeye ati nagira ubwoba ndabizi ko kurera umwana bitavuze ko agira icyo ageraho, mfite ukwizera ko nimfa katari itegeko kunshyingura, ndi umuntu ukundwa n'abantu, ushobora gushyingurwa n'abaturanyi, ibyiza nuko yazaba ari hanze y'igihugu ariko nagira amahirwe yo kuza kunshyingura nazanibeshye. Abdul Juma ubyara Diamond avuga ko Imana izi byose igihe n'itariki byose bizaberaho. Se wa Diamond yanongeyeho ko hari igihe Diamond Platnumz azahura n'ibibazo kandi abyitege kandi n'urungano rwe niruzatungurwe. Kandi mbaye mbiteguje kare ndi gusaba umugisha ku Mana ikomeze imuhe gutera imbere. Abenshi rero bahise basaba Diamond Platnumz ko yababarira umubyeyi we amazi atararenga inkombe. Bakomeje bamusaba kwirengagiza ibyahise akareba hazaza. Bati niba papa wawe na mama wawe baragukoshereje ukwiriye kubabarira. Urwango nta kintu rumaze, niko bakomeje bamubwira. Bongeyeho ko urwango rutageze imyaka 100. Ati inshuti yanjye urwango ruzakubabaza, uri umugabo Diamond, uri umugabo kora nk'umugabo. Bakomeje bamubwira ko akwiriye kwegera se akamubabarira nawe akaba yamwereka aho yamukoreye amakosa akamubabarira. Hari n'uwamubwiye ko adakwiye gukomeza gukunda nyina gusa, ati gerageza ubakunde bose ugende ubabohore biroroshye kubikora. Nkuko rero uyu mufana wiwe yabivuze ngo nakomeze gukunda nyina, birazwi cyane ko Diamond akunda mama we ku rwego rwo hejuru, ndetse no mu ndirimbo ibihangano byinshi agenda akora ugenda wumva avuga ngo mama Dangote, burya mama Dangote ni mama wiwe. Hari uwitwa Gatumbi Joseph we yabwiye Diamond ko ubuzima bwigisha byinshi kandi bigomba kubisomo. Hari n'uwitwa Dick Sonogali wafashe umwanya asobanura ibintu byinshi bijyanye n'ababyeyi, ati ntuzajyana ababyeyi bawe mu nkiko kuko batakwitayeho. Yakomeje avuga ko umuntu adakwiriye kwisubiza ibyo yahaye ababyeyi, kandi ntuzababaza ibisobanuro ababyeyi bawe bitewe n'uko amafaranga wabahaye batayakoresheje neza. Ntuzigisha ababyeyi uburyo bakwiriye kwikosora kuko ntacyo barusha kandi nurabaho igihe kirekire nk'icyabo. Ibi ni ibintu bikunze kugaragara cyane mu itangazamakuru. Se wa Diamond ntago ajya apfa kumvikana n'abana bubwe yabyaye. Hari n'igihe Queen Darlene mushiki wa Diamond nawe yigeze kuvuga ko ngatavuga ko Isa Abdul ngo ahubwo ngise ngari na Sebu. Rero icyo gihe nabwo se yaramusubije aravuga ngo nazigera aza kumushyingura ngo ahubwo ngo nanaza kandagira isanduka yiwiri ngo kuko niba yavuze ko Isa ari na Sebu ngo ubwo nawe sise. Iby'uyu muryango bikunze gutangazwa cyane n'uburyo afite abana b'ibyamamare gusa bakaba badashaka kumwikozwa, ndetse akanavuga yuko ngo biterwa nuko bamaze gukira ngo bakaba baramwibagiwe. Gusa nyina w'aba bana ahora hafi cyane yabo kuko urebye ubona mama Dangote ahantu henshi bari kumwe na Diamond, ndetse na Diamond ntago ajya apfa gusiga nyina. Gusa se wa Diamond aburira umuhungu we ko nibaza ubwenge atazahitirwamo umugore na nyina umubyara. Gusa mama Dangote nawe akunze kuvuga yuko ngo umukobwa ashaka ngo ari we yakwemera yuko ngubana na Diamond. Ngaho nguko rero ngibyi bya Diamond na papa we badacana waka, ndetse na se akaba yatangaje ko atashaka kuzigera yumva cyangwa ngo atazigera kandagira kumva yiwe igihe azaba yapfuye ngo kuko umuhungu we nigeze amwikoza ari muzima. Iyi ni Story House, ni Diane Mahirwe, kandi subscribe tujye dukomeza kubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Imana ikomeze kubarinda.